katashe kwa Zakayo abambuwe bajya bahinduka umunezero bajya bishimira ko bari barambuwe ngo icakabira aravuga ngo noneho sico gusa ngo numugabane wanje wa kabiri ngo ndawuha bakene noneho Imana arambaza ngo se mujya munanirwa gujana Yesu ngo atahe kwa Zakayo maze babashe kugarura ibyo bambuye kandi bafasha bakene maze mujye muguma hano mukomeze musengera amafaranga kandi Zakayo bayafite ariko Yesu ataratahayo yo ushobora kuba uri gukora ikintu kitari icyaha ariko akatari wo murimo wawe nta kintu kibi ko gukora umurimo utari uwawe kuko nta mugisha ujye ubonamo keretse imvune gusa ariko iyo umaze kwinjira mu muhamagara neza Imana ikagucisha mu butayu byebye ikabana uratunganye ijye guha umugisha ikavuga ngo ni ukuri no kuguha umugisha nzaguha umugisha haleluya imbaraga umwuka wera natumanukira kandi iyo tumaze kuzihabwa tugakora icyo Imana ishaka Imana nayo igikora ibyo yasezeranyije Imana ishimwe umurimo w'Imana igi ukomeza ariko ikibazo twabuze imbaraga ubu impamvu Imana yabazanye mu Banyakenya wari uzi ko ariko hari abantu bafite umugisha mwivuga butumwa ariko kubera ko tudafite imbaraga dushobora kuvuga ngo wamfunguriye kandi ari wowe wari bose wo gutanga ndongera nsubira umunsi wa gatatu arambwira ngo subirayo mpageze ubwa gatatu barahaguruka baravuga ngo mama ngo twari twaratekereje kuri umutekamutwe ngo ariko dusanze dukunda bari abahungu 12 barahaguruka ati tujane mu rusengero haleluya mpamagara pastori ndamuhamagara ntumbabarire uza tuje kwinjiza n'imasa byakuriye ku musozi sinabasha kubinjiza mu rusengero njenye kandi muzaba abagabo bo kumpamya Yerusalemu ni Yudaya yose ni Samaria no kugeza ku mpera y'isi amen data mu izina rya Yesu muri aka kanya ijambo ryawe turaribashe kuri soma uko ijambo ryawe riri uko waritanze uko wariteguye uko waritugeneye abiceye hano bose imbere yawe ndetse n'abari kure wageneye ijambo ry'uyu munsi kugira ngo ribashe kuduhindura tubive mu ntege nke twambikwa imbaraga turagusabye imbaraga z'umwuka wera kugira ngo zibashe zitubashishe guhinduka tumere uko ushaka kandi dukore ibyo ushaka muri aka kanya turahagaze ariko ni wowe uvuga twebwe turarangurura ariko ni wowe uvuga ijambo ni ryawe ijambo ryawe rirarema ijambo ryawe rirakora ijambo ryawe rirahindura ijambo ryawe rigira imbaraga ijambo ry'Imana ni ijambo ryagakiza ni ijambo rifite icyo ryarema rifite uko ryatubwira rifite uko ryaduhindura tukava mu ntege nke tukambikwa imbaraga reka ariko umwuka wera ari gutuyobora kandi atugaburira ibyo batugeneye data ni mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti tubisenze amena tugiye kuganira hejuru ijambo rivuga ngo ibanga ry'imbaraga amen ibanga ry'imbaraga cyangwa se aho dukura imbaraga amen aho dukura imbaraga imbaraga ni ikintu cyiza ni ikintu gikenewe ni ikintu cy'ingenzi ni ukuvuga ngo iyo umuntu afite imbaraga abasha bihita bisobanuka ko hari icyo yoshobora no gukora ariko iyo bavuze ngo nta mbaraga agira mu yandi magambo bavuze ngo ntashowe no gukora buriya niko baba bavuze ariko iyo bavuze ngo uyu mwana agira imbaraga baba bavuze ngo uyu mwana arashoboye iyo bavuze ngo uriya musore ni umunyembaraga baba bavuze ngo afite imbaraga kandi afite ibyo ashobora gukora ariko iyo bavuze ngo uriya ni umunyantege nke biterwa n'icyo babivuzeho kandi imbaraga ziratandukanye hari imbaraga fizike hari imbaraga nyine z'umubiri ariko hari imbaraga z'ubwenge mu bwonko iyo mwagiye mu mashuri umuntu akagaragaza imbaraga no kuvuga ngo ubwonko bwe buba bufite imbaraga noneho kandi no mu mwuka haba harimo imbaraga ariko ibi bintu byose tuvuzeho ndagira ngo turasoreza kuri iki cyanyuma tugiye kurebera hamwe imbaraga dukura mu mwuka umwuka wera umwuka w'Imana amena umwuka
nawo ni ikintu cy'ingenzi. Umwuka wera ni ikintu cy'ingenzi kurushaho, ariko duhere ku mwuka, uyu mwuka duhumeka. Umuntu muzima muremure ufite ingingo zose, mwiza ku isura w'igihagararo, iyo umwuka uvuyemo tushobora kuvuga ngo uyu muntu ni mwiza, reka tube tumurekeye hano. Ni ukuvuga ngo umwuka cya kintu cyose, bwa bwiza bw'umuntu bwose, uko bwari buri, uko bwasaga, n'igihagararo n'uko yari ameze, ibintu byose uko umuntu yaba ameze, yaba ari umusore, yaba ari umugabo cyangwa umugore, yaba ari umukobwa cyangwa umuhungu, afite agaciro, afite ubwiza, harimo umwuka. Amena. Iyo umwuka uvuyemo ntibizokongera, tuzaba tumushingura mu cyubahiro, tukabyita kugira ngo ni mu cyubahiro, ariko nta cyubahiro kindi kiba kigihari. Cyokora birashoboka, kuko na Bibiliya irabyemera. Buriya Bibiliya iha agaciro urupfu rw'abakiranutsi, ariko harimo no gushingura. Naratangaye nasomye mu bitabo by'abami, igihe kimwe umwami Ahabu yakoze ibintu bibi cyane, ngo mu gihe cye Bibiliya ivuga ngo nta mwami wigeze akora ibintu bibi ngo bingana n'umwami Ahabu. Akora bibi cyane ngo kugeza ubwo yabanjije gushaka n'umugore w'umunyamahanga. Noneho muri icyo gihe abami bagiye baba babi ba Israheli, bagakora ibintu bibi guhera kuri Yerobowamu igihe yashinze igicaniro kugira ngo abantu batazaza baje Yerusalemu, ngo bakazahindukirira mwene Dawidi, umwuzukuru mbega umuhungu wa Salomo. Ubwoba bumutera gukora ibintu binyuranye n'iby'Imana, izo ngoma zigenda ziba zibi. Noneho ngo umunsi umwe barwaza umwana w'umuhungu, hanyuma se aravuga ati ariko ibi bintu turabigira gute, ko noneho twateshutse ku Mana, ariko tukaba tugeze mu kaga gatuma dukenera umuhanuzi w'Imana ngo agire icyo atubwira. Abwira umugore we ngo wiyoberanye, wambara imyambaro wiyoberanyije, ugira uko wigenza, maze numara kwiyoberanya ugende uje ku muhanuzi w'Imana ngo maze umubaze iby'uyu mwana urwaye. Noneho ngo bakirimo kubitegura, aragenda Imana ihita ubwira wa muhanuzi mukuru ngo iramubwira ngo noneho dore byo noneho Ahabu arimo gukora, dore byo Yerobowamu ngo arimo gukora, reba ngo yiyoberanyije, agiye kuza, agiye kukubaza iby'umwana we. Ngo araza akigera hanze yumva ibirenge, akinjira aramubwira ngo yewe muka Yerobowamu we, ngo uvuye. Umugore wari yiyoberanyije azi ko yambaye imyenda itayimukwiriye, akamenya uko yiyoberanyije, ngo aramubwira ngo waje kubaza iby'umwana wawe, ngo aramubwira ngo ukigera ku marembo umwana wawe arapfa, ngo kandi namara gupfa niwe bazoririra gusa ngo bamushyingure, ngo kubera ko ari we wagaragayeho gukiranuka Imana. Ndavuga nti kumbe ni byiza burya gushyingura umuntu nabyo. Aravuga ngo ariko abandi bose ba Yerobowamu ngo uzagwa baza aho bazapfa, bazaribwa n'imbwa, baribwe n'inkongoro, kuko ngo nta kintu na kimwe Imana yashakaga ngo guheha igakura yari yaranukiwe imererwa nabi. Imana tubabarire. Twari tuvuze rero akamaro k'umwuka, ko umuntu buriya abantu njya ntekereza iyo abantu bafite ibyo biratana, umuntu ashobora kwiratana izo mbaraga z'umubiri, ashobora kwiratana n'amafaranga nayo nyine ajya atera ukundi kuntu kubi, ashobora kwiratana ibintu afite bikajya bimutera kugenda uko atajya agenda, kuvuga uko atajya avuga, gufata abandi bantu uko batagombye gufatwa. Ariko noneho ntamenye ko ibyo byose afite ikintu cy'agaciro, ari kimwe gusa muri byo afite ikintu cy'agaciro kibiruta kandi kitarice, umwuka. Amena. Kubera ko uwo twarawuhawe, nta muntu ngo wowe wikomerezaho. Mu ijambo ry'Imana muri yobu haravuga ngo kuko nta wanga ngo adafatiwe, uruvuga ngo sinshaka gupfa ndawukomeza, nyirawo iyo awujyanye uragenda. Rero tugiye kuvuga hejuru y'imbaraga dukomora ku mwuka, umwuka wera, umwuka w'Imana. Haleluya. Ni ukuvuga ngo ijambo ry'Imana ritubwiye iby'uyu musore witwa Gideoni, wari mu ntambara zikomeye, wari mu kaga gatewe n'ubwoba bw'abamidiyani bari barabakandamije, barabababaza babageza kure. Ijambo ry'Imana aravuga ngo bajyaga batera imbuto mu mirima, ngo bakaza bakavungavunga kugeza ubwo ubutaka babuvungura imyaka itaramera, bakayivungavunga, ntiyagira akantu na kamwe kamera.
babazahaza kenshi ko babatsinda niko babatera n'inzara bagera ubwo bakuka imitima bagera ubwo bumva barahungabanye ijambo ry'Imana ratubwira ngo uyu musore ngo yari mase kuringano yihisha urumva nawe cyari gihe gikomeye yari umusore bisa nkaho umurimo yari kwakora ntiwari ukomeye kuko ntiyari ku rugamba ngo akora abarwanya ntiyari n'ahandi hantu ku mugaragaro yewe arasa n'uwarimo akora n'akazi katari nkake kuko yarashonje ngo yarabonye ko utuntu twingana aravuga atereka ndusekure nihishe munsi y'igiti kugira ngo mbihishe abamidiyani nabyo bashoboraga gusanga n'ifu y'igikoma nk'iyo nayo bakayibakuraho umuntu wafatiye kunda nyine buryo aba yabafungiye Imana idufashe ariko Imana irabereye ibona igihe bamaze nubwo abamidiyani babazahaje gutyo ariko byari bifite inkomoko Isiraheli iyo yarekaga Imana ikajya kubigirwa amana Imana yarabarekaga mu maboko y'abanzi bakabagenza uko bashaka kandi mu busanzwe barabanyembaraga twari tuvuze ngo tumenye inkomoko y'imbaraga zacu tumenye ngo se niki cyatumye dushira imbaraga Allo imbaraga zacu zamazwe niki nukubera abanzi cyane nukubera ko bagize imbaraga nukubera ko biyongereye ubutunzi bari abantu batuzahaje tukashira imbaraga biriya bintu byatugizeho imbaraga ubukene bushobora kudutera intege nkeya tukumva ibintu byose twashize imbaraga ese kibazo niho kiri niho gikomoka imbaraga zacu nahangaha niho ziburiye ahubwo tugomba gushaka aho imbaraga zatakariye imbaraga za Isiraheli zatakariye mu gutimana natwe imbaraga zacu zatakariye mu gutimana amena imbaraga za Isiraheli zatakaye umunsi batimana bakajya kubigirwa mana nibwo batakaje imbaraga bagumana izina rya Isiraheli bagumana izina ry'ubwoko bw'Imana bagumana izina ry'amasezerano bakagumana izina ryo kuvuga ngo Imana ya ba data na ba sogokuruza ariko kera bagiye kubindi bitakiri Imana Imana ikabareka kwa kundi bishingikirizaga noneho bagera imbere y'abanzi ntibabatsinde Ya Imana dufashe uzikujya ugatsindirwa imbere y'umwanzi wari usanzwe uzi kwaza guhindura umushyitsi imbere Isiraheli Imana yigeze kubaha imbaraga bavuye muri Egiputa ngo barimo kujya mu gihugu cy'i Kanani bageze hakuno ya Yorodani basanga abami bari bakomeye cyane umwami witwa Sihoni na Ogi ngo bari abami bakomeye muri icyo gihe yewe babasaba ngo inzira barababwira ati bami batware turasaba inzira kuko ko turatambuka tujya mu gihugu cy'i Kanani none turabasabye kubw'imbabazi z'Imana muduhe inzira dutambuke gusa ngo barabangira bamaze kubangira bashaka ukuntu bokikira bashase gukikira nabwo ngo baje kubatega noneho Imana ibaha imbaraga abantu bari bameze gusa nk'abagenda taho dusoma ko igihe muri Isiraheli baje bari bafite imbunde bigaragara ko icyo Imana yari yarabahaye n'izahabu yababwiye ngo muzazinyage abanyagiputa muje kugenda ariko iby'imbunde ntaho birimo ariko bari bibitse mu imbaraga inyuma bitagaragara ariko imbere zirimo haleluya abantu bababonye barimo kugenda bameze nk'abazerera kuko bacaga mu butayu aho bageze bagashinga amahema bakavuga bati bari abantu bo mu makambi ni barefije ni abantu ki mbega bakumva nta mbaraga bafite bakumva nta bushobozi bafite bakumva ari utuntu bosuzugura babami ngo barabitanga noneho no muri kakayira bakikirije banze kubahararira baja ngo kubarasirayo baja kubarwanya Imana ikora kuri za mbaraga zabo zari zibitse muri bo haleluya kubera ko bari bagifite ibanga ryo kubaha Imana ari naho imbaraga zikomoka ngo maze barabahindukirana barabarwanya ngo basinda Ogi na Sihoni haleluya amakuru ngo aramenyekana mu bami bose baravuga bati yemwe yemwe ba bantu twari ko tubona bakambika bakambura babanyamakambi ni abanyembaraga basinze ibihangange abami bakomeye ngo abantu bakuka umutima nicyo gihe Baraki ngo yatinye aravuga ati njyewe naruha nkoza mutwasi ahubwo reka dushaka ubundi buryo ngo atuma kuri Balamu kugira ngo none harwanishe uburyo bwo kubavuma arebe ko nabwo izo mbaraga zabo zashogora ijambo ry'Imana riratubwira ngo baramubwira bamubwira icyo bamujaniye abanza gusa nk'uwihagarara haravuga ati rwose ndumva ntagenda kuko Imana yari yamubwiye ngo ntugende ariko ngo bamubwira ibintu bongera bamubwira ibyo bamuhonga
nubwo yari umurangu nubwo yari umuhanuzi ariko nyine ibyo bamuhonze bimeze nk'arusko bituma agenda ariko ngo ahageze arababwira ngo icy'Imana iri bunshire ku munwa nicyo nibuvuge Baraki ngo atamba amafizi ashiraho ibitambo bikomeye ngo abarebaho bari mu kibaya aho bagandise aravuga ati yewe bariya abantu nari nzi ko araboroheje ariko natinye menya abami batsinze none nico naguhamagariye ngo ubavume ubavume kuko nibamara kuvumika nibwo nanje mbasha kubatsinda imana idufashe ngo hanyuma ateruye ururimi cyangwa agiye kuvuga ngo aravuga ngo navuma nte abimana itavumye haleluya aravuga ngo mbonye uri hagati muri bo ngo ameze nk'intare ngo sintare y'ingore ninde wayivumbura imana ishimwe amaze ngo aramubwira ati se wa mugabo wo ngewe nari nkuzanye none ubahesheje umugisha ngo aramubwira ati oya reka tuje kuyinda imisozi nabwo ubitegere basi noneho ubwira icyo uvuga uvuga uti pu ngo baramu barasura bagenda batamba ibindi bitambo yamavuga ngo imana si umuntu ngo ibeshe kandi si umwana w'umuntu ngo yicuze icyo yavuze ngo no kugikora izagikora haleluya niba uri kumwe n'imana ndakubwira ko uri umunyembaraga kabone nubwo hahaguruka bavuma ntabwo bavumika n'abanyamugisha imana yasezeranyije Aburahamu iramubwira ngo nzaguhindura ubwoko bukomeye kandi nzogeza izina ryawe ngo nzaguha umugisha nuza ukwifuriza gusa akavuga ngo imana iguhe umugisha nawe ngo uzataha iwiwe haleluya ariko ngo uzakuvuma uzakira akanwa hasi akavuga ngo pu icyo ngo nanjye ubwanjye imana nzadiringa nacyo nzamuvuma tekereza kuvumwa n'imana umunsi umwe yabwiye Kayini guhindutsa ikivuma ngo yamavuga ngo mpanye ikintu ngo uzombona wese azonyica sinzi niba hari n'abantu bari bahari ni ukuvuga ngo ijambo imana ivuze ngo ndakuvumye tawo rihagarara imbere kugeza ubwo imana ngo yamushuzeho ikimenyetso iravuga ati basi ntibakwice ariko kera wavumise imana idufashe haleluya abantu bafite imbaraga n'abari kumwe n'imana imbaraga dufite ni ukuvuga ngo tuba tuzikomora ni uko tuba tukiramye imana yo mu ijuru ni uko tuba tutaratayo ngo tuje ku bindi imitima yacu itaragiye ku bigirwamana iyo tuvuze ibigirwamana bene data muri icyo gihe byasaga nk'aho bajyaga babishinga bakabyubaka yenda bakakigira nk'ibuye cyangwa bakakigira nk'ikimasa ariko ndagira ngo nkubwire ngo niba mu mutima wawe nta kindi kintu wahaye umwanya wa mbere Kristo akaba ari mu mwanya wa mbere Imana igafata umwanya wa mbere ufite imbaraga uko byaba bisa kose uri umunyembaraga haleluya imbaraga zawe ntizivana nuko kofi imeze imbaraga zawe ntizivana n'amafaranga ufite kuri banki imbaraga zawe ntizivana na job nini waba ufite imbaraga zawe ntizivana n'inka ziri mu biraro imbaraga zawe zivana nuko ugifite Imana ku mwanya wa mbere kuko aho niho dukura imbaraga haleluya ariko iyo dutakaje isoko y'imbaraga umurinzi yaravuze ngo uri isoko y'amahoro nyiri ubugingo ngo singire undi niyambaza keretse wowe yo haleluya uri isoko y'amahoro nyiri ubugingo singire undi niyambaza keretse wowe ni ukuvuga ngo uyu muntu afite isoko isoko ni ikintu kitajya gikama kabone nubwo kaba gatoya n'amazi ahoraho ajya agenda ku manywa akagenda nijoro ajya atemba muryamye mutari kuyavoma agatemba bwakeye bakavoma ijerekani bagatwara bakavoma indi yewe ni isoko ry'igikama haleluya aho niho dukomora imbaraga niyo mpamvu nashatse kuvuga Isiraheli rero yari yatakaje imbaraga kubera ko bari bataye imana igihe cyose twataye imana tujya dutakaza imbaraga nubwo waba usanzwe uri umuntu ukomeye reka mbabwire umugabo umwe wari ufite imbaraga witwa Samson yo haleluya imana yibutse Isiraheli ngo havuka umwana w'igihangange cyangwa ukomeye w'umunyembaraga avuka ari umwana w'amasezerano se na nyina babwiwe n'umwuka cyangwa marayika yaje arababwira maze ngo umunsi umwe Samson ngo aragenda aja mu bafilisitiya yari yamenye ko agiye kuzatakariza imbaraga ariko imana yari yaramuhamagariye kugira ngo azerekane imbaraga ku bafilisitiya ijambo ry'imana riratubwira ngo amaze kugerayo ngo asiga abengutse umukobwa asiga mukoye hanyuma ngo agiye kugaruka baramubwira ati wa mugeni wawe wihangane rwose twabonye utinze tumushingira uwundi none ariko dufite n'undi mukobwa hano ngo arangije arababwira ngo noneho ubwo mwananyiyenjeho aravuga ati ngiye gukora agatendo
ngo afata ingunzu 300 imbwebwe 300 ngo azihambiranye imirizo hanyuma ngo acana aho muri azikunga zose ngo byose birasha ti hasigara ngo nako gutera abafilisite baravuga ati ninde noneho badutwikiye igihugu ngo baragenda basha muri Israheli baravuga bati ninde muntu watugiriye kuri ko hari umuhungu wanyu witwa Samson ni mumuduhe niba mutamuduhaye turarimbura uyu mudugudu wose abagabo ngo baraza baramubwira ati Samson we niki wadukoreye tuzi ko abafilisitiya batuzahaje none wa mwana we usuze uteye imirima yose urayirimbuye ngo arababwira ngo ngaho nimundahire niba atari mwebwe ubwanyu mugiye kunyikira akaba ari abafilisitiya rwose ndavamo ngo baramurahira ati data we twokwica imana yaduhaye munyembaraga tworambura ukuboko haleluya baravuga bati turanguhambira gusa tugumashikirize ngo yamamabwira ngo niba ari abafilisitiya badakebwe nimunjane kuko nta mbaraga bagira ngo baramufata baramujyana bamugezayo bagenda bagiye kumugirira nabi ageze imbere ngo aca ya migozi afata kasa y'akindogobe ngo akubita abantu 300 bose bagwa aho ngaho aravuga ngo ega kasa y'akindogobe nibirundo nibirundo haleluya iyo dufite isezerano ry'Imana tacyatuboha abadayimoni twokubita 300 batera muri ubu buryo tukabatsinda baza muri ubu bundi tukabatsinda batera imiryango tukabatsinda batera mu itorero tukabatsinda batera igihugu tukabatsinda batera mu basore tukabatsinda kubera ko dufite ibanga dufite isoko y'imbaraga mana ishimwe ariko ngo aragenda tiyamenye izo mbaraga arakomeza arazirata kuko Imana yari yarazimuhaye ariko umunsi umwe aratakaza ntabwo turi bugende muri iyo nkuru cyane uwo mugore bamuhaye yajyaga ngo amubwira ati ariko wambwiye ibanga ry'imbaraga zawe ukagira ngo urankunda kandi warampishe yewe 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 ndabisubiramo haleluya mana yanjye we njya numva ngeze aho nkumva ndafutse njya nibaza ukuntu abasore barimo kubyina hani gisirimba bakaririmba korari neza bagakora umurimo w'Imana ni mwebwe abapastori bejo ese nabejo ni nk'abanone yeme ko murabona bamuzehe bo babakije kuyobora itorero mu migi igisigaye ni ukurisengera no gutanga inama ariko kuri uyu muvuduko w'umugi ntabwo twaba tugitekereje ko abasaza bakoze umurimo w'Imana mu gihe cyabo bo babakije ngo birukankane n'uyu mugi wa Nairobi kuko harasaba abasore harasaba abapastori bo muri iki kinyejana bameze nka ba potres bisengo bameze nka ba mushumba espoir n'abandi namwe mwese bayumbe kugira ngo bumve bagendane n'iki gihe ariko bagicigisha imana bazi kwiruka kuko gihe kiruka haleluya niba bageze aho batera n'isaha imwe bakamenya kuyijera kandi bigakunda niba basanzaho ibintu bimeze ukundi nabyo bakabishana ariko ikibazo hari ahantu bari mu gutakariza imbaraga imana itubabarire umuntu agatangira afite imbaraga agatangira afite isezerano akaririmba hanga akabyina ariko yaje gushaka agashaka derira uzamunogora amaso uzamukuramo imbaraga uzamushongoza akamukubita hasi bene se ijambo ry'imana aravuga ngo uwo munsi Samusonaza ngo yabwiye se na nyina mwihangane badarira ntabwo ari abo bakobwa muri kumwe niba ari abakobwa b'abafilisitiya duha tuvuga haleluya abakobwa bacu buze uyu mwuka warese bo babadarira abo ni ba Esteri di ni abamikazi umukobwa wuzuye uyu mwuka wara ni Esteri haleluya turashaka kubereka uruzitiro mutagomba kurenga ikibazo dufite iyo bigeze ku muryango njya numva ntakibashije kwihuta nkavuga ngo twitonde amina kuko umusore ugeze wanjye njya mwigisha ku muryango yaba yansuye abana bavuga ati mama uyu ni inshuti yacu kamubaza amazina rye narangiza nkamubaza warashatse oke ntarasha nkaba ujye usengera uwo muzashakana sinitaye kumenya ngo gahunda ifite ryari ariko utangira kera nubundi ntuzoshe kugeze inyuma y'inzu ngo ubone gusenga nubwo naho Imana yakumva haleluya ijambo yatubwira ngo Samson wari ufite izo mbaraga ngo abwira nyina na se ngo nabengusa umukobwa mu bafilisitiya ayiwe se na nyina bari bazi amasezerano bari barabwiwe ngo muramenye umwana mwatwite ni umunaziri kimuzamwogoshe icyuma cyogosha ndikizamucya ku mutwe ngo abwira nyina ngo yewe mugore tuzanywe vino
cyangwa ibindi byo kurya byanduye umubyeyi aritwararika abatasha makwa bakayataha abagiye mu mafete bakayajyamo abafite anniversaire bakazikora ariko mukamano ibanga ririmwe gusa ari ukutanywa vino cyangwa ngo arye byo kurya bindi byanduye kubera twite Samusoni haleluya ababyeyi bacu ababyeyi banyu baritwararitse mu gihe bari babatwite bari bungenze mu gihe bari babafite bajyaga bajya kubonsa bakabanza bagasengera beri murabizi nabyo agahinga ku mwana ari kuri ariko akabanza agasenga akavuga ngo mana mana haleluya kugira ngo amasezerano y'Imana akomeze kuba baho ariko aho byafiri si kuri bo allo ntabwo byafiriye kubabyeyi urebe neza ko bidafira kuri wowe Samusoni yumva ko ibyo kwirinda nyina yaririnze na se baritwararika barinda amasezerano barinda icyo marayika yababwiye bakomeza icyo Imana yababwiye kuri uwo mwana yewe harageze abaye umucunguzi koko muri Israheli ariko kutareba kuta mbese nta I don't care mbese kujya gushaka umukobwa udakijijwe bitwaye apfa kuba afite amaguru meza apfa kuba ari umukobwa muremure uko bishaka ashobora kuba ninde wakubwiye ko abuze uyu mwuka wera hatabamwe barebare ninde wakubwiye ko abuze uyu mwuka wera hatabamwe abakoza abakobwa beza cyane cyane ko uyu mukobwa yuzu uyu mwuka wera abari igikundiro cy'Imana di yamara kukwitaho yaguha urukundo yaguha keya yakubaha yakugandukira yagukundira umuryango uwo ni wo mugore ukwiriye haleluya ariko Samusoni ntiyumvira aja mu bafilisitiya amaherezo ngo amaze gushaka Delila aramugenda bibiri iravuga ngo ameze nk'umurembeje ngo nkuwenda gupfa ndakubwira ngo wohagarara imbere y'abandi bose ariko ntiwohagarara imbere y'umugore wawe amen wosinda urugamba ko ku misozi wosinda izi miheto wosinda abagabo b'ibihangange ariko dondi y'umugore mu gutwi ninjoro na mu gitondo nubwo yokubwira ngo sinshaka nyoko na sohana tubyumveje akabisubiramo tubyumveje abundi akabisubiramo byasoza ubataye imana itubabarire kuko ijwi ry'umugore udakijijwe ngo rijya rimera ngo nk'imvura y'urujojo igitonyanga kimwe cyo mu mutwe kiyaki gutonyangira mu gitondo na ninjoro wogeraho kumvugiye kubora mu bwonko ukavuga uti pu reka mpunge ngende ariko Imana itubabarire bene data haleluya ntabwo naje gutera urwenya ndimo kuvuga ibintu bikomeye bimbabaje ku mutima Imana ishimwe ariko ngo amaze kumurembya ngo nkuwenda gupfa yajyaga abanza akamushuka akamubwira ngo uwo mpambiriza imigozi irindwi ngo nacogora nkamera nk'abandi akamuseta seta mu butwe ngo akayimubohesha yarangiza akavuga ngo Samusoni wapfa ngo akayica ngo nkuko utudodo twaboze akongera ngo akavuga ngo uzanye iyindi migozi imeze gute ngo noneho wamfata ngo akamusirika akamushyira ku nkingi yamukanga ngo akavuga ngo akamera ngo nk'ibirere bikiye mu muriro nta kintu na kimwe kigeze kizirika Samusoni ariko umunsi amena ibanga aravuga ngo kuva umunsi mvuka mu nda ya mama sinigeze nogoshwa nta cyuma cyanciye ku mutwe ngo Delila amenya ko avuze ibiri mu mutima we byose yo Imana itubarire ntabwo nahatangira ishimwe aho ngaho imbaraga zari zigiye gutakara twavuze ngo inkomoko y'imbaraga yo haleluya ijambo ry'Imana riratubwira ngo amaze ngo kumwogosha abafilisitiya ngo bari bamaze kuvuga ati reka uwo mugabo wawe yaraturuhije ngo arababwira ngo inshuro yonyine nimuzamuke kuko yambwiye ibyari ku mutima yewe uzi impamvu buriya ijambo ry'Imana iyo rishingiranyije umugabo n'umugore riba ribashingiranyije mu mubiri mukaba umubiri umwe ariko n'umwuka n'umwe uhereye umunsi Adamu na Eva ijambo ry'Imana rizarivuga ngo Imana yamuremye imukuye mu rubavu ariko ngo arishima kuruta ibindi byose ngo aravuga ngo akanakara ko mu mara yanjye arabanza arerekwa aravuga ngo iri ni igufwa ryo mu magufwa yanjye aho muri mu gushaka amagufwa yanyu cyangwa muri mu gushaka bushanye yo Imana idufashe haleluya imbaraga z'umuryango imbaraga z'abashaka ziri mu guhera aho bihera nakara ko mu mara yanjye ubura bukajya mu bundi igufwa rikajya murindi bikuzuzanya umunsi Imana ibwira Ezekiel yaramubwiye ngo yahanurire
ngwigufwa rigasanga irindi ryaryo iyo dusenze tukabaza imana ugiye gushaka uravuga ngo mana nyereka igufwa ryanje aho riri nyereka n'ubura bwanje aho buri uragira ngo hari igufwa ryova kurindi ugatambuka tibishoboka wageze hano kuko amagufwa yipanze neza amina iyo rero ni inkomoko y'imbaraga ari ku munsi barekura ikimana yavuze bagatakaza satana akinjira mu nzoka agashuka eva nawe agashuka umugabo we batakaje uburyohe bwa edeni barirukanywe wa munezero urashira kwa kwitana kara kwa kwitana kagufwa atangira kuvuga ngo uyu ni wa mugore wampaye buriya muzi ukuntu abantu bajya bashakana bakundanye babwirana utugambo twiza ariko bikageraho bigakama kugeza ubwo unanirwa kuvuga ko ari umugabo wawe cyangwa umugore wawe kubera ko byabishye ariko umwuka wera haleluya arakenewe kuko niwe waremye ibintu byose byaturutse ku mwuka wera ba Kristo basore harya aha nta aha muri yenewe ndimo kuvuga aha mu nzu ya mwuka wera tabageni ntabasore bariyo imana ishimwe umugore umwe w'umurundi kazi witwa Louise ni inshuti yanje cyane atuye muri Maine muri Amerika yarambwiye ngo amaze gukizwa ngo akamenya ko yanditswe mu gitabo cy'ubugingo ngo yumvishe atagigize ubwoba ngo aravuga ngo mana wanditse izina ryanje mu gitabo cy'ubugingo ngo muri ico gitabo cy'ubugingo ngo nta musore uriyo wanditse ngo ndashaka umusore wanditse mu gitabo cy'ubugingo ariko abandi bazi gusenga haleluya Imana igendire umusore wanditse mu gitabo cy'ubugingo no mu pastor ubu ngubu yitwa Pi umusore mwiza mu gihagararo abarundi bajaga bavuga ngo umukobwa wakijijwe ngo ashakwa nabi ariko Imana irabemeza ibereka ko mu gitabo cy'ubugingo harimo abasore bazima baba banyabwenge bashobora kuza ababyeyi bakishima ariko ikibazo titugishakira imbaraga ko zikomoka ku Mana twatakaje imbaraga Tabwa dukereka mba musigiyemo agace ka litiro gato nibura njye gusoma ku isese yiriwe yiruka ariko papa kanaka aze kubona gatoya haleluya ariko umugore akangukomeza akakubwira ngo uru rugendo rwo mu butayu ruzarangira imana ishimwe imana imaze kuduhamagara yaraduhamagaye dutegeka ibintu bikomeye cyane iratubwira ngo mureka kandi kazi muze munkorere ntabwo byari byoroshye kubera ko n'umuhungu wanjye arahari ntabwo byari byoroshye gusiga akazi ka division ngo wirundurire mu gipastori kitarimo umushahara ku itorero gitangira ntabwo byari byoroshye ariko Imana irambwira ngo uyu mugabo ndamugushinze umunsi azacika indege nzabikubaza amina uyu mugabo ndamugushinze umunsi azacika indege nzabikubaza noneho urabizi nawe bwa rugendo rwo mu butayu rw'umuntu waseze akazi hakaba umunsi byiburuka iyo yagiye yenda nta n'igihumbi cyabonese ubwo ndavuga igihumbi cy'amanyarwanda pandi cy'amanyakenya ni umusako buriye ariko noneho uri mu butayu ni kimwe n'ijana rizariboneka ubundi Imana ijye dutungisha amana mu butayu ariko Imana yaravuze ngo icatumye mbacisha mu butayu ngo kwari ukugira ngo mbagerageze ngo menye ko biringira Imana cyangwa batayiringira haleluya Iyi Imana ihamagaye abantu ijye guha imbaraga ikagucisha mu butayu ikaguha ibyo kugutungiramo ariko ukagomba kwiringira Imana hanyuma urugendo rwaba rurerure nabo n'umugabo atashe asa nk'uwaremuse yenda yagezemo agatekerezo kaza akavuga atari ko kweri ubu sinavangiwe pe umugabo wahembwaga ibihumbi magana njya ngenda nirwa ahantu nsubire ngaruke n'umwuma n'ikindi cyose nagera ngo atamubwira ndi ko mpambona noneho wacitse intege kavuga ati buretse nawe urwenya rwawe ujye urereka banza umbwire ahubwo niba abana bari kavuga ati bariye kare n'abaryamishe kandi hari icyo Imana yambwiye banza gucara ariko ngo uduto duke usomeho umugabo agatangira agacururuka gatoya akajya avuga ati ariko nawe haleluya tugomba kugira imbaraga zo kubakomeza dufite ubuhamya ubu twujuje imyaka 28 ejo bundi 28 twarayuje dushakanye ntabwo turatongana kuko simvuze ngo ntituragira umuntu ubabaza undi ako ngako naba mbeshe kubabaza undi bibaho ariko wamubabaza ntumubwira ako kanya ukazarinda umunsi w'ejo ukamubwira uti uburyo ejo rya jambo wavuze ryarambabaje ukavuga ati nibyo niki cyabiguteye ukavuga uti burya mwaribeshe cyane ngaho mbabare burya nashatse kuvuga gutya nawe akavuga ati ariko nanje sinzi ukuntu ntabwo gutongana ari igisubizo abantu buzuye umwuka wera bagira imbaraga mu migani haravuga ngo utsinda uburakari ngo arutindwari buriya ibintu byinshi
bahuriye imbere y'abashitsi n'abana n'abaturanyi bose umugabo n'umugore bagatonganira muri satambara gufite mana dufashe ariko iyo ufite imbaraga umetiriza uburakari uburakari ntabwo ukwiye kubureka buzamuse bubike bucecekeshe gutongana sigisubiza kuganira ni ngombwa amina kuganira ni ngombwa bazehe kuganira ni ngombwa ku rugo kuganira ni ngombwa kubitagenze neza ariko solution yo gutongana ibintu bikiba ntabwo ari imbaraga izo gusinda uburakari biraruta intware amina imbaraga dufite tuzikomora kuguhabwa umwuka wera no kumva imana no kuba turi kumwe nayo ariko iyo twatakaje tukabona dutakajeho icyari cyo cyose kigukubita hasi ubukene bwazo umugore akavuga ngo njyewe sinzihanganira ibi hagira ikindi kintu kize kwa ngo sinzihanganira ibi umugore akavuga ngo umugabo yagenze nabi ngo sinzihanganira ibi umugore akavuga ngo uriya mugore ntabwo bikimeze neza yo ntambaraga imana idufashe ariko ijambo ry'Imana rije kutubwira isoko y'imbaraga Petero umunsi umwe Yesu yaramubwiye ngo Satani yabasabye ngo kugira ngo abagosore ngo numara gukomera ngo uzakomeze bagenzi bawe kwirarira ko kw'abantu bakiri muri mudu bataragerageswa batarashebwa ngo aravuga ngo mwami Yesu ngo nubwo abandi bose bagusiga ngo niteguye kujana nawe kugaza no mu rupfu Yesu amamubwira ngo inkoko itarabikura bunyihakanye gatatu Petero utuzu uyu mwuka wera nubwo wabukunda Yesu kajana utuzu uyu mwuka wera nubwo waburirimba indirimbo nziza utuzu uyu mwuka wera nubwo wabuzi gukora imirimo y'ubuhanga nta kintu cyotuma ukomera ariko ibanga ry'imbaraga ni ku mwuka wera reka ndibamenere no mwuka wera haleluya bitarakoma Petero ngo umuje aravuga ariko n'uyu namubonye ari kumwe na Yesu atereka da uwo muntu simuzi ngo arahava aragenda yinjira aho bari bicaye akomeza kumva amakuru bari kuvuga ngo baravuga ati uyu n'uyu nawe no n'uyu nawe ari muri bo atereka da uwo ngo ntabwo muzi ngo aje ahandi ngo baravuga ati ariko n'imvugo yawe y'abanyagarira nawe kuri akumenyekanisha atariko uwo muntu muramuzi ntabwo muzi inkoko irabika ariko ngo amare kuzura umwuka wera haleluya umunsi wa Pentecoste ngo amaze kuzura umwuka wera asohoka hanze apana imbere y'abagaragu n'abaja apana imbere y'abakobwa ariko yihakana ngo ahagarara imbere y'abatanze ngo babandi arababwira ngo wa wundi mwishi ngo kandi Imana yaramuzuye ngo ni ukoze ibi abantu ngo baravuga ngo suriya ni Petero wa murobyi wa muntu utarize amashuri menshi ngo se buriya bushizi bw'amanga yabukuye baravuga ngo nuko yabanaga na Yesu haleluya arabwiriza ngo abandi ibihumbi bitatu barihana Petero wari wihakanye imbere y'umuja wari wihakanye ku ikombe wari wihakanye gato ariko ngo amare guhabwa imbaraga arahagarara abasha guhamya Yesu aravuga ngo wa wundi mwishe Imana yaramuzuye ni wabakozi ngo kandi umuhanuzi Yoweli yaravuze ngo iminsi y'imperuka zasuka umwuka wanjye ku bantu bose abahungu n'abakobwa ngo bazahanura haleluya ndagira ngo nkubaze ndunsubiza ari kutekereza wuzu uyu mwuka wera twahereye urugendo hagati abantu bagahita bicomeka bibirira hari igitabo cy'umugenzi mu Kristo ngo yahuye n'umugabo umwe ngo uri inkiki ngo atibuka aramubwira ati ariko se muvandimwe urimo kujya he ngo aravuga ngo nanjye ngiye mu rurembo rw'itasiyo none iyi nzira utibukiye hano utaraciye ku irembo rirasukirwaho ubwo nugeririya sintinya ko hari batazabasha kwinjira ngo aramucyaha cyane ngo aramubwira ngo ibyawe birebe inzira zose ngo zijisiyone aramwibutsa ngo aramubwira ngo ariko hari utaciye ku musara bajya bahaherwa igitabo muzingo w'igitabo bakahambikirwa imyambaro ukamburwa ubwo bushambagwara kandi bakaguhangwa n'urwandiko ruzakwinjizayo niho hari imze ngo umugabo nta bwenge ngo yagiye nta rwandiko agira ngo arinjira nk'uko abandi binjira ariko ngo ageze ku irembo bamubaza urwandiko rw'agatanga ka mbere abantu turi mu kwinjirira hagati wasanga igisirimba cyashusha ugahita wicomekamo utarigeze uhera ahantu imbaraga zikomoka Imana idufashe haleluya wasanga hari abandi bari kubyina kubera buzuye umwuka wera nawe ugaturuka hariya ugahita wirukanka ukinjiriraho ariko ntiwabanje kumenya umunsi wuzuye umwuka wera haleluya icyaduha tukabyina twabanje guhera ku
kwisoko y'imbaraga umunsi wa Pentecoste ngo bose bari hamwe mu mwanya umwe bahuje umutima nuko ngo haza umuriro uturutse mu ijuru tivyigeze bivuga ngo uriya nigishagara ngo bose ururimi rukaza ruja ku muntu ariko ngo bakaza bagaragarwaho n'imiriro abantu baratinyuka barasohoka bava mu rwihisho baratanyuka batangira kugenda baravuga jambo ravuga ngo muzatangira kuba abahamya ngo muhamye Yerusalemu n'Yudani Samari umuntu asigaye amavuga ngo ndumuvuga butumwa mpuzamahanga kandi ntabe n'umuturanyi ntazi kwa kijijwe bazeyiwe wavuze nokure mva ndababaye mujye mubwira abamama baze gusenga ariko ni mushikara musenge kandi mutinde kukuzura umwuka wera haleluya aho niho dushobora kubona uko turera abana aho niho dushobora kubikomora aho niho dushobora gukura imbaraga njewe sigaye mbona twaragize ibirangaza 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 satani yaraturangaje akanga ko tumenye uko twagenze ariko akavuga ati ugende ubabindikiranye gusa bama bagira gucya kazengerera ariko nibasohoka nibagarira Yerusalemu bama basanga ibintu pi babitehejwe nta buhamya winjira abana ntibazi kuri umukristo winjira umugore ntazi kuri umukristo umugore yinjira umugabo ntazi kwaza nasenga ariko hano tukama dushaka ngo duhere Yudeyane no kugeza ku mbere yise banza uhere he Yerusalemu haleluya erega guhere Yerusalemu ni uko ni gutangira imbaraga Imana ishimwe yo haleluya nabashije imana umunsi umwe tumaze gutanga itorero muri 2014 abantu bakavuga ngo eh umuntu wese asigaye ashaka gutanga itorero rye ngo bariya nabo nyine buri abashase gutanga itorero ko twari turi no muyandi nyine birumvikana noneho abantu bakavuga ubu nyine umuntu asigaye ashaka gutanga iryo nyine niho asigaye hari imishinga mase numva ndababaye cyane yenaje kubaza Yesu ndabanga ariko Yesu we aka gatebo baduhambiriyemo twese bakadushira mu gatebo kamwe uko iki kintu ni aka gatebo tuzagakurwamo niki harya twatangije itorero kubera ko bigezweho kubera ko abantu bavuga umuntu wese arashaka gutangira kiwe niki gituma uha dushiraho gutangiza itorero tutanabishaka kandi abantu babifata nabi ntawawe ibyitabira iki gihe muri Kigali haragoye gukodesha iki gihe ibintu bimeze gutya mbwira Yesu ngo waturese nubwire gutangiza itorero Imana ipesa ijambo riri muri Matayo 20:20. Yesu yavuze ngo ibyo umuntu wari ufite uruzabibu azinduka mu gitondo kare ngo gushaka abahinzi aravuga ngo mwinjire mu ruzabibu rwanjye ngo muruhingire ngo habaye saa tatu arasohoka abwira abandi ngo muze mu ruzabibu nabo ngo baraza arababwira ngo ni denari abambere ababwira denari abakabari ababwira denari saa sita ngo zigeze aragenda azana abandi saa cyenda zigeze ngo aragenda azana abandi saa kumi n'imwe zigeze ngo aragenda azana abandi hanyuma ngo saa kumi n'ebyiri bwije ngo abwira igisonga ngo ugende uje guhemba abakozi ngo kandi uhere ku babo nimugoroba ngo ubahembe idenari yo kugeza ku basamuye haleluya hanyuma ngo atangiriye ku bandi mugoroba bahaye idenariyo abakare ngo baravuga ati buriya twebwe ubanza yaje kuzikuba kazigira zibiri ngo agenda heza abantu bose denariyo abambere ngo barivovota baravuga ati mwa abangaba baje isaha imwe natwe twahinga isi izuba umunsi wose ubwira tukageza isaha turahembwa kimwe nabo ngo arababwira ngo se bavandimwe bagenzi siko twasezeranye kandi mwitangira ntimwari munezerere w'idenariyo ariko byagezaho abantu bumva ko igihembo kitagikwiriye bagasigara bashaka n'ibindi umva ko umwuka wera yansobanuri ngo icyambere nyiri uruzabibu niwe uzi ko hagikenewe abakozi ntabwo abakozi bigeze bamubwira ngo genda utuzanire abandi ni nyirarwo yasagaza akareba yarebya ikivi kigihari akavuga toke nazana ikindi cyiciro ntabwo yabazanye saa moya bose icyo ni kimwe abazana saa tatu
yabazanye saa moya bazana saa tatu bazana saa sita bazana saa cyenda buri masaha tatatu hari umuririmbyi wo mu ndirimbo zo gushimisha bavuze ngo Yesu ntahwema gukiza abantu timugasubire mu ngeso mbi na n'uyu munsi aracyarimo ashaka gukiza aravuga ngo araguhamagara araguhamagara n'uyu munsi wahitamo gukiza Yesu aracyarimo hamagara haleluya icyakabiri umwuka arambwira ngo uzi impamvu ba saa kumi n'imwe bahereweho yasanze ngo bahagaze umunsi wose arababaza ngo niki cyabahagaritse hano umunsi wose mudakora ngo baravuga ngo nuko ntawaduhaye umurimo arababwira ngo nimuje mu murimo wanjye kubera ko ngo bwari bwije ntabwo bagiye gukorera ibihembo ni nkaho bari bahebye ni nkaho bari bategereje ariko uzikura gushaka akazi nimwe bacuruzi hano ibaza wagiye gucuruza ukahera mu gitondo saa moya ukageza saa kumi n'imwe nta muntu urakubaza igicuruzwa na kimwe ntibijya bibaho ariko na saa kumi n'imwe haracyari ibyiringiro imana ishobora kuguhamagara imana ishobora kukugeraho ntabwo amasaha ararangira isaha imwe isigaye imana yo igutabaramo ngo arangije arababwira ngo nimuje mu ruzabibu tibaje guhingira ibihembo baravuga ngo cyaduha gusa databuja agasanga hari akavi gatoya batangira guhingana umwete bavuga bati yenda sanze hari akavi gatoya ejo yaduheraho amaze umwuka arambwira ngo na n'uyu munsi Yesu aje agasanga hari itorero rikimo gushaka umuntu umwe w'abatarakizwa umuntu umwe w'umunyabyaha ngo yabaheraho haleluya ariko abantu batangiye bafite inyota yo gushaka batarakizwa batangira saa moya aricyo kirimo kuba motive ngo bagere ku manywa batangira gushinga amasuka bakajya babona ariko bariya nabo ngo kanaka nawe yatangije itorero umurimo barawibagirwa bashinga amasuka bakajya batangira gucirana imanza gusa ngo kanaka nawe buriya yatangije ngo agire gute kandi abantu ibisarurwa ni byinshi abasaruzi ni bake impamvu imana yabazanye wowe watangiranye umwete ngo ugere aho ushinga isuka tiwaba ugikomeje kugira intego yo kuzana umuntu umwe kuri Yesu nyiri ruzabi bakajya guhamagara abandi ngo arebe nibura ko nabo bazana undi Semena amena. Musore wuzuye umwuka wera. Imana iragushaka ko wahabwa imbaraga zo gutumugira intego yo kuzana umuntu kuri Yesu. Wari uzi ko abantu bafite intego yo kuzura umwuka wera no kuzana abandi. Ijambo ry'Imana rivuga ngo bazambikwa inyenyeri, bazambikwa amakamba ataseho inyenyeri. Haleluya! Nubwo waba utageze hano ngo babe bakuzi. Ariko nukuri iriya wiriwe isiri iriya muri Nairobi iriya muri City ukamenya ngo hari umuntu murimo kugenda ngo uzasoze ari uko umugejeje kuri Yesu Yesu naza azaguheraho haleluya ariko uwo muri murakomeye urasaba ko tubanza kuzura imbaraga z'umwuka wera ngo ndangize nkajya nirirwaho mu rusengero nkajya nirirwa nicaye mu rusengero pasiteri yabaga yagiye kwigisha ku ishuri rya teoloji noneho nanjye akaba ari njye usigara kwitorera ngasenga umunsi ugahingika noneho mbona umunsi umwe isare yo kwishyura amafaranga muri Kigali biba bikomeye urumva nta bakristu baraho keretse nyine babandi utegereje kandi utarabona nabo hanyuma umunsi umwe mfata umwanya ndavuga ngo reka mfate amasengesho y'iminsi itatu ndaza ndavuga ngo mana we turashaka amafaranga yo kwishyura sare turashaka amafaranga yo kwishyura isare mana urabizi ko ari umucuruzi itorero ryawe ntirisebe ndakwinginze ndagusabye ibihumbi 350 zo kwishyura isare ndasenga umunsi wose urira ntabwo iby'imana nta jambo ry'ihumure umunsi wa kabiri ndagaruka ndasenga mana ndashaka kubona igitangaza nirirwa nsenga mbega amafungo y'ubusa urira nta kintu cy'ihumure umunsi wa gatatu ugeze ndavuga ngo ngo niki gihagituma imana itagira ijambo inyongorera na rimwe ndavuga ngo ariko mana ayo masengesho mpansenga ari mu bushake bwawe ubundi si uyu murimo si uwawe ni uwanjye niba duhitamo kudukura hano hari ikibazo ahubwo ndavuga ngo reka mbaze imana urashaka ko nsenga gute mwami we kuko ijambo ryawe Yesu warigishije ngo nitujya gusenga tujye tuvuga ngo data wa twese uri mu ijuru izina ryawe ryubahwe ubwami bwawe buze ibyo ushaka ubushake bwawe haleluya ndavuga ngo mana we ubushake bwawe ari bwo buba niko ushaka ko nsengera mana ko ndimo gusenga sinumva ihumure sinumva ijambo sinumva ijwi sinumva ikintu na kimwe kiva ku mana kinyongorera ndavuga ngo urashaka ko nsenga gute mwami we numva ijwi noneho ryari ryanze rirambwira ngo urakoze ubu uretse gusenga ayo masengesho urakoze ntugasubire gusengera amafaranga sito naguhamagariye amina icyo nshatse kukubabwira ko nta bwoba
niba nova hano Nairobi n'amaguru nkagera mu Rwanda tabwoba kuko imana yambuje gusengera amafaranga kuva ico gihe ariko igihe yayambuje nico gihe yayampaye cyane irambwira ngo ntukongere gusengera amafaranga ndakubujije aha ngaha uri mukwira uryamye ngo waje gusengera amafaranga ya Saa ndavuga ngo none se mana urashaka Imana imbwira ijambo riri muri Luka ngo nibica 19 ha handi ijambo ry'Imana rivuga ukuntu Yesu yatashe kwa Zakayo aravuga ngo Yesu ataha kwa Zakayo ngo yari umuntu w'umwambuzi kandi w'umutunzi ariko ngo amare kwinjirayo ngo batangiye gusangira Zakayo arahaguruka aravuga ngo databuja ngo umuntu nambuye nabi muri hakane ibaza umuntu wagutwaye 100,000 guhaye 800 abantu bose bari ko bifuza ngo yabaza Zakayo yarabambuye nabo kubera ko Yesu yatashe yo haleluya iyo Yesu atashe kwa Zakayo abambuwe bajya bahinduka umunezero bajya bishimira ko bari barambu ngo icakabira aravuga ngo noneho si cyo gusa ngo n'umugabane wanjye wa kabiri ngo ndawuha bakene noneho Imana arambaza ngo se mujya munanirwa gujana Yesu ngo atahe kwa ba Zakayo maze babashe kugarura ibyo bambuye kandi bafasha bakene maze mujye muguma hano mukomeze musengera amafaranga kandi ba Zakayo bayafite ariko Yesu ataratahayo yo haleluya Imana irambira ngo tuzongere naguhamagaye kuza hano ngo gusengera abantu batarakizwa kandi ukagenda ukababwiriza ya ndangije mbira Imana ngo mana we ngaho mpimbaraka mpimbaraka amena irambira ngo imbaraga ndazikwaye urashaka ko njya kubwiriza he Imana inyereka abantu bajyaga banywa ibiyobyabwenge bakicara mu giti cy'umunyinyi ibihungu by'ibipagasi bijya byirwaho byahinduse ndakubwira gute irambira ngo dore ngabariya tabwo bari kure noneho ndongera ndapfukama mbira Imana ngo ndashaka imbaraga mwami wanjye haleluya ndashaka imbaraga yo maze gusenga mfata bibiliya nyishyira mu isakoshi ngenda gahoro mpageze ndababwira ngo ndashe kubasuhuza abahungu banjye mwe uko hasi hasaga nawe niko basaga ndababwira ngo naje kubabwira ngo Yesu arabakunda kandi abafitiye umugambi utangaje kuva ico gihe ni ukuvuga ngo gahunda yivuga butumwa aka gatabo na gatabo ka Bible utu ni udutabo tujya dukorwa na Campus Paul Christ nukuvuga ngo yafite biriya na komba ngafite nzamvuga ngo igihe cyose cyose nohura n'umuntu utarakizwa nkabona uko mubwiriza nabonye kiraka kuva ico gihe haleluya nabonye kiraka iyo ngize amahirwe nkagendana n'umuntu mu modoka twicaranya kanya karekare nshobora kumubaza Yesu uramuzi Yesu akavuga ati Yesu ndamuzi ndashaka kumubaza yakubereye umwami no mukiza umunezero urawuzi iyo ngiye kwigare mba mbonye akanya ko kumubwira ngo se Yesu uramuzi iyo ndimo kugenda kuri moto mba ndimo kumubaza ngo se Yesu waramwakiriye iyo nabashira kubona humbura n'umuntu haleluya sinyanegura ngo dutegure ibiterane yego rimwe na rimwe biraba ariko iyo mbonye okazyo mbasha kukubaza ngo se Yesu waramwakiriye Yesu aragukunda reka mbabwire barambwiye ngo ni twebwe ngo ni bano waje kubwiriza bonyine bambwira nguyu yitwa Shitani nguriya yitwa Gitsi nguriya ndamubwira ngo rata ayo mazina tuyiteho hari izina Yesu akwita kandi Imana irambwira ngo kwemeza si ukwawe mbabwira ukuntu Yesu abakunda amasomero ariya magambo ane y'ingenzi ntibabyitayeho ariko barandeba ndangije ndasenga nsubirayo bukeye umwuka arambwira ngo subirayo ndongera nsubirayo umunsi wa gatatu arambwira ngo subirayo mpageze ubwa gatatu barahaguruka baravuga ngo mama ngo twari twaratekereje kuri umutekamutwe ngo ariko dusanze dukunda bari abahungu 12 barahaguruka ati tujane mu rusengero haleluya mpamagara pastori ndamuhamagara ntumbabari ruza tuje kwinjiza ni nk'imasa byakuriye ku musozi sinabasha kubinjiza mu rusongero njenye abantu banywa inzoga pastori rwose aratega abanza gusiga akazi iyo yari ari araza tubajyana mu rusengero hariho n'undi musore turabasengesha unyu urumva nti baba bazi naho biva ibintu biba bya tandirimbo bigeze baririmba ibintu biba bimeze ukuntu turabasengera bararira batubwira imibabaro yabo batubwira ibyo babamo ariko bene data reka mbabwire nubwo waba utaramenya ngo bakomereye ariko ijambo ry'Imana yavuga ngo wowe imbuto ariko uzuhirira uzikomeza ejo bundi hari umusore nababwiye witwaga Kabila twaturanye warambwira ngo uwitwaga Sauli ngo yabaye Paul akora ubukwe naramutwerereye haleluya arambwira ngo muzabwire mama ngo uwitwaga Sauli yahindutse Paul bavandimwe twibagiwe imbaraga kubera kutagira imbaraga twataye misiyo
tukirwa twizengurukaho gusa reka mbabwire cyakuriki uratekereza ngo ninde waguhemba utamugendeye mu kazi eh allo kandi ninde wagutuma mu kazi ntaguhembe niba abantu bajya babahemba kubera mwabakoreye uratekereza ko Yesu waduhaye mission ari utazaduhemba imana ishimwe umunsi wa gatatu bamaze kuza ku cumweru hari hashize icyumweru kimwe kumbe ba bantu bajyaga baca mu modoka bande bakavuga ngo ariko disabarokora ayo abandi bakaba ngo mama ngo imana iguhe umugisha abandi bakaba bati bariya umugabo araza aza guterana arashikara areba aravuga ngo aba hari ukibagira umutwaro umwe naba pasteur uvuye kwiga muri Korea ushobora kujya mu itorero rya ryo ryose agakora naba ngaba nibo mwagiriye umutwaro hatarimo numwe wakwishura sare hatarimo numwe wanigaburira yewe kuko no kubagaburira nyine byabaga ni yaranje narangiza kubwiriza nkajya no guteka kujya gukemura makimbirane mu ngo ariko mbega umurimo mwiza haleluya ijambo ry'Imana muri Yohana haravuga ngo umuntu nankorera ngo data azamuha icyubahiro haleluya umugabo yaraje arangije aravuga ngo mwashize mw'umwenda ngo ngira umutwara wivuga butumwa ngo ndibaza ngo se nzakora iki ngo numva ntazi icyo nakora ngo nzishura isara amezi 3 miliyoni n'ibihumbi 50 arayatanga kuva uwo munsi sinongeye gusengera amafaranga Imana irambwira ngo uje muri kiriya gishanga ugende ubwirize ziriya ndaye ugende ubwirize bariya abana batagira ababyeyi ndagenda njya mu gishanga ntagera nkaririmba aba Yesu bishimira izina rye ryiza niba mani mibabaro nikabatinyura haleluya abantu bakajya basohoka muri twa tuzu abana burabizi ko bajya bitabira tukaza tukajya tubyina gutya nguyo niyo mana nzakorera nguyo niyo mana nzakorera ingwaraje bigenze neza yewe ngwaraje bigenze neza ingwahindura ibyanze guhindura Imana niho yampereye amasezerano. Mu gishanga cya Nyabisindu niho Imana yampereye amasezerano. Haleluya! Umugore umwe wari warabaye nk'umusazi witwa Mbabazi. Niwe wandoteye ko nzajya kubwiriza muri Amerika. Arambwira ngo pasite. Ngo narose wagiye kubwiriza ahantu kure kumazi kure. Ngo tuzanira amafaranga ngo uradufasha. Kandi niko byagenze. Imana ishimwe. Naragaruse ndagenda njya muri cyagishanga kajya nongera umuntu agatahe this way ngenda mbongera agatahe ubu ngubu nkubwira abana babonye bourse nakuye y'abana 30 batigaga ndagenda mbandikisha muri leta imana ihitizana umutera nkunga utanciye si ngombwa ngo mumenye afata ababana ubu tuvuga bari mu mashuri ya bomberje ya prive n'abandi barahandi haleluya imbaraga umwuka wera natumanukira kandi yo tumaze kuzihabwa tugakora iki imana ishaka imana nayo igikora ibyasezeranije imana ishimwe umurimo w'imana igi ukomeza ariko ikibazo twabuze imbaraga ubu impamvu imana yabazanye mu banyakenya wari uzi ko ariko hari abantu bafite umugisha mwivuga butumwa ariko kubera ko tudafite imbaraga dushobora kuvuga ngo wamfungurire kandi ari wowe wari bose wo gutanga imana tufashe Haleluya! Tugiye kuvuga dusoza ijambo ry'Imana risanga Gideoni riramubwira ngo Gideoni we ngo wa munyambaraga we ngo kandi ugira n'ubutwari. Amen. Ayuwe! Dufite abanyambaraga we bari munsi y'igiti barimo gusekura ingano. Ariko atari wo murimo wabo. Ariko Imana kwira kugira ngo wa munyambaraga we. Tubizi cyangwa mvuganye n'Imana tubizi cy'Imana kubwiye abantu ko barasekura ingano kandi ari abanyembaraga ntabwo ari icyaha kuzisekura ariko si wo murimo wanyu ushobora kuba uri gukora ikintu kitari icyaha ariko akatari wo murimo wawe nta kintu kibi ko gukora umurimo utari uwawe kuko nta mugisha ujya ubonamo keretse imvune gusa ariko iyo umaze kwinjira mu muhamagara neza
imana ikagucisha mu butayu byebye ikabana uratunganye igiguha umugisha ikavuga ngo ni ukuri no kuguha umugisha nzaguha umugisha haleluya imana ishimwe aba mama umunsi umwe imana yarambajije ngo se ngo niba abantu bacuruza intoryi ngo baza bakomanga ku gipangu narindi masenga umuntu arakomanga ku gipangu abana baravuga turashaka turasaka mama wanyu ngo duhahire intoryi nziza n'inyanya nziza baravuga toya mama ejo yavuye ku isoko ngo yewe ni mumubwire baraza barakomanga mama hari abantu bagushaka bo shaka nko kuvuga n'indi nkuye mu masengesho ndaganda nabaravuga ati mama twari tuvuze ngo tukwereke intoryi nziza n'inyanya nziza ndavuga nti rero byari byiza ariko mwaje isoko riraye rirangi noneho mujye muza nko kuwa gatanu isoko ritaraho subiye mu nzu imana irambwira ngo nashakaga kubikwerekeraho ngo niba umuntu ufite intoryi akaba afite inyanya azagenda kugipangwa ataza umuntu kibamo agakomanga kugira ngo arate intoryi n'inyanya acuruza ngo none twebwe ni gute tutajya dukomanga kugipango ngo tubwire abantu ngo se Yesu mwaramwakiriye haleluya ni gute tutajya turata Yesu yemwe ngo bitujane kugipango c'abanyakenya data wo mu ijuru we ngo dukomanga tubabwire ngo haleluya ukuri kw'Imana ngiye kubasengera abasore amina Imana icanzanye hano yarambwiye ngo uganje kubwira bene wanyu bari muri Kenya ngo ikibazo bafite nico mu mitima amina uku nico cyanzanye ntatorero ryantumye Imana yantumye umwaka ushize ndabanza ndavuga ntari kose mana we muri Kenya ndajaye ngo genda ubwire bene wanyu ngo ikibazo bafite nico mu mitima ntabwo ari iki kibazo muha mureba hanze ni ikibazo cyo mu mitima kubera ko mu mitima imbaraga zashize kubera ko mu mitima abantu bashize imitima handi handi ikibazo kiri mu mitima ariko tugaruye imitima ijambo narindi musoma ni ijambo riri mu byahishu yarindi Yohana yabonye iby'amatorero ngo itorero rya Laodikia ngo rijya rivuga ngo turakize ngo kandi turatunze ngo kandi arabatindi bo kubabarirwa arangije aramubwira ngo reka nkugire inama ngo ngureho izahabu yatunganijwe mu ruganda ngo ubone uko ubu mukire ko kubona uko umutunzi ngo kandi ngureho imyenda yera ngo maze wambare ubwambure bwawe bushire ngo maze ngureho numuti ngo usige ku maso Imana irambwira ngo se umuntu ufite ibyo bintu bitatu yovuga ko ari umukene wogira izahabu ukagira imyenda yera ukagira n'imiti Imana irambwira ngo habe namazu bizabicururizwamo yenda ndavuga mu Rwanda iyo ugiye kureba nko mu mugi inzu bazabacururizamo zahabu uzuturuka nkiruka zugira ngo none samatara biza bikayangana umuhondo n'umweru bikaza bicana ukamenya ngo iriya ni inzu icuruzwa mu zahabu wagera ahantu bazabacuruza imyenda yera imyenda y'abageni ntabwo wapfa kwijana muri kaje abantu bacuruza imyenda yera baza bagenda ahantu hera koko nabo hasa neza kandi baza batanga imyenda y'igiciro ngo hanyuma se farumasi nubwo yabamucara nibura akazu baza bapfa kukarimbisha kuko farumasi nakantu nikintu ngo ibyo bintu bitatu bifite wabuka ku Kenya amena ariko ikibazo ntabwo dufite ubwo butunzi ntabwo dufite izo mbaraga kandi Imana yo ngiye gusoza Imana irimo kukubwira ngo Gideon we uri umunyembaraga maze ngo aravuga ngo niba ndi umunyembaraga ngo si ibi byose bitubera hiki data we niki cyatumye tugaraguzwa gati niki cyatumye abasore bacu bagaraguzwa gati niki cyatumye abakobwa bacu bikubita hasi turi abanyembaraga abakobwa b'Isiyoni ariko Esteri yari umunyagano kandi ntabwo yazaga yambara imyenda ihenze ngo ariko ngo yarazi ko ari umuyudakazi abakobwa bagasahuranwa ngo upi akarinda gusa icyo bamugeneye maze ngo umunsi umwe abakobwa bakaza binjira kwa Suwerusi bagasohokana kabo umwuka wari yarambishuye ngo bari ko bakuramo akarenge kabo bagenda Esteri ngo asohoka ntakindi asohokanye baramubaza ati se kusohose ntakintu ukuye mu rugo mbanze nkure mu rugo rwanje nzicaramo ijambo ry'Imana ngo arababwira ngo njyewe ntacyo nsohokana kereke mwangeneye ariko ngo igikundiro ngo umwami yamamutunga nk'inkoni ngo uyu niwe mwami haleluya kuragira ngo amavuta yo kwitukuza neza atuma umukobwa bamukunda nushaka uba ufite ubuto nushaka uba ufite rukotori ariko niba ufite imbaraga zo mutima icyo Imana yakuvuzeho kizaba ijambo ry'Imana aravuze ngo wa munyembaraga we haleluya nimo kumva hari umuntu ndimo kuvugana nawe sinzi uwo ari we ariko hari uw'Imana iri kumbwira ngo ko barumva
harabari kuzumva amina aramubwira ngo wa munyembaraga we nguri n'intware tiyabyemera aravuga ngo niba ndu munyembaraga ngo ibi byose byatubaye aho gute aravuga ngo genda ukwizo mbaraga zawe zingana aravuga ngo se sinje ubivuze sinje ubigutegese komera kandi ushika imana yabwiye Yoshua iramubwira ngo nta muntu numwe uzahangara kuguhagarara imbere aravuga ngo ari kwibanga ngo ibiri muri iki gitabo cy'amategeko ngo ntukarore kubihamisha akanwa kawe namaze imyaka itatu ngira igitaramo njyenyine uko ganabwiye pasteur ntariko nigitangaza simperuka gutarama mu bayumbe pe ni imana imfurundu yiriye yari yarambujije irambwira ngo banze ugume mu byumba uhuni kibigega burese kwirukanga burese ibitaramo banze ureke ariko banze ugume mu cumba wenyine ndabaza ngo ariko mana we imyaka itatu mba mu cumba senga uko numuhamagara irambwira ngo se gutinda imbere y'abantu no gutinda imbere yanjye kiza niki Hallelujah! What did you marry him to? I don't know. No, what did you marry him to? It is a niki. To see that you shall come to one that marry him to. Can't you think that you did marry him to? As I want to hear you speak, she is ramble. If you can go, I want to marry Mugushaka Kurwan in Tambarazo Kumugaragara. What are us in this of Mibang? Mwibanga ukaba ugifite urwango rwose ariko umunsi wo kuvuga umuntu ukamushaka ngo bavuge ngo ndabukunda kandi iriya nturari usinda urwango pi ntushobora gusinda Goliyati utaratsinda intare n'iduha apotre araza kubisubiramo kuko niwe utaramisha njyewe sinzi gutaramisha ahanje ndaharangije haleluya ariko ndashoje nkubwira ngo hari uko Imana ikwita wireba uko isi imeze wireba uko umeze wowe gusa amenya ko Imana yakubwiye ngo wa munyembaraga iravuga ngo uko izo mbaraga zawe zingana ni wowe nategese kuzakirisha abamidiya haleluya abasore Imana yategese ko bazakirisha ubwoko barahari kandi sikubw'intwaro sikubw'amasasu ahubwo ni abasore bazamenya icyo Imana yabavuze bakabihagararamo ibi bintu bikatuvaho aka gasuzuguro kakatuvaho kagacika kagashira tugahagarara mu kubaho kw'Imana tukongera tukanesha Gideon ngo arahaguruka haleluya wari umunyantegeke ikintu cya mbere ngo yahereyeho ngo Imana iramubwira ngo niba ufite ubwoba genduje mu rugerero rw'abamidiyani ngo wumve uburyo barimo kurota ngo ajana n'umugaragu we pura ngo bagezeyo bararota umuntu ngo yamavuga ngo narose irobe ngo rimanuka ryikubita ku ihema ry'abamidiyani ngo rigwa rigarame umuntu ngo yamavuga ngo iyo ni inkota ya Gideon ngo yamasubira na y'imbaraga atukuzwe bana haleluya muri mbyara aravuga ngo iyi ni inkota y'ijambo ijambo ry'Imana niyo nkota y'umwuka uzu soma bibiliya ryari ko muragira ngo tuzohindura igihugu tutaza dusoma bibiliya ni ukuri kose ndakurahiriye imana yabisezeranyije abatubanjirije ba Yoshua irababwira ngo niri jambo aha ngaha nushaka uzuhamara amasaha make ariko umare andi masaha uri gusoma ijambo ry'Imana imana idufashe kandi imana itugirire neza ku bwa Yesu amen Uyibazwe nyagora ku ngoma we uyibazwe gitara